Dusobanura kuri ariya magambo yanditse muri Matayo igice cya gatanu umurongo wa cumi na karindwi wa cumi n'umunani wadusomera kugira ngo twumve ko avuga ko abadive bakunda kwifashisha cyane. Amategeko atuma ubutabera butungana, ariko ubutabera ntabwo ari ukuri. Ubutabera, iryo jambo ryonyine potensi rivugwamo ko byumvikana ko ari ubutabera nyine. Ubutabera ni justice mu Gifaransa, ukuri ni verite. Bibiliya ntabwo itubwira ko tugira justice, ariko ntitubwira ko tugira verite, kuko verite ari iri muri Yesu Kristo. Noneho justice ni ubutabera. Ubundi impamvu bashobora kuzamo ikinyoma ni uko babera, ariko ntibajemo ijambo ubutabera ni uko ari ukuri nyine. Mu butabera bw'igihugu bashobora kuba bati twewe ngaba bakwiriye noneho y'amategeko, ariko kuko bakiriho y'amategeko aracakorana nabo. Ariko iyo umuntu yemeye kwakira ubwo buntu bwo muri Kristo Yesu, ntabwo aba agitsindishirijwe na y'amategeko, kuko y'amategeko arayagenewe guhabwa abagome. Amategeko noneho rero y'Imana aracyahari, ariko areba abatarizera. Trebye wanyumvise uri gutandukanyije n'amategeko y'Imana ko ari yasigaye akoreshwa mu butegetsi bwigenga bwa leta cyangwa se inzego za politiki z'isi, nayo ubwayo n'ubundi niyo bakoresha cyangwa na hari ayandi atandukanye nayo muri bibiri. Aba bayoboke b'idini y'abadivantisti, niba umaze kubona yuko amategeko yahawe ishyanga rya Isiraheli ari bwo bwoko bw'Imana, Imana yiboneye nk'amaronko yayo ikomoye kuri Aburahamu, Isaka na Yakobo, Yesu akaba yaraje kugira ngo adukize uwo muvumo w'amategeko kandi bihinduke ibireba abantu bose, yaba Isiraheli ndetse n'abanyamahanga. Ariko tukaba tubonye bene data abandirwa mu bantu bari nyuma y'amasezerano y'ibyasezeranijwe by'Abisiraheli, ariko bakaba barabiherewe muri Kristo Yesu, nyamara bakaba bakiri mu mategeko areba abayuda gusa. Iyi message ushobora guha abantu kuzirura isabato ntabwo ari ugukuraho isabato, ahubwo ni uguhindura imikoreshereze yayo. Igihe cyose igihe gihinduka ni umugambi w'Imana wo kugirana ubusabane n'umwana w'umuntu, babyita principe de restauration, ni uguhembura umuntu wananiranye. Kubera iki Imana ifata Yakobo yarangiza ikamuha umugisha kandi yariganyije mukuru we Esawu umugisha, ikamukomoramo n'ubwoko ukomeye bwa Isirayeli nk'uko tubibonye mu kuva cumi n'icyenda? Ubwo Imana ibyo yakoze yaba ifite ubutabera, cyangwa wenda ni kwa gutoranya kwayo kundi kudahuye n'ubutabera? Muri Isirayeli hariyo idini ryitwa abadivantisti yigize abisirayeli, ariko atari abisirayeli nyakuri, kuko abisirayeli bakurikizaga amategeko cumi. Uburyo bayakurikizaga ntabwo abadivantisti b'uyu munsi ariko bayakurikiza. Ubwo ni ukuvuga ngo rero abadive barayobye. Ni ubuyobe bukomeye kongera gusubira mu y'abisirayeli, kandi Yesu Kristo yaravuze ngo sinaje kuyakuraho, naje kuyasohoza mu guhera mu nzira kwayo, kuko atabashije gutsindishiriza umwana w'umuntu arabivuga. Abadivantisti rero bari bakwiriye gukurikiza uko Yesu yakiriye amategeko, ntibakurikize. Bavuga yuko amategeko Yesu yaje gukuraho ari amategeko y'imihango, kuko bibanda cyane mu kugaragaza ko amategeko y'imihango Mose amaze kuyandika ngo yanditse mu bitabo, ayashingura inyuma y'isanduku y'isezerano ahera. Hanyuma amategeko yanditswe n'urutoki rw'Imana ari amategeko icumi dusangamo ku gice cya makumyabiri, yari yanditse ku bisate by'amabuye. Hanyuma Mose yarayafashe ayashyira mu isanduku y'isezerano mo imbere. Rero ariya ntabwo yigeze avaho, n'uyu munsi ugomba kuyakurikiza. Ijambo ry'Imana ritubwira ko atigeze avaho, ariko ko yasohoye. Iyo hatabitegeko sinari kumenya icyaha, ariko maze kumenya icyaha ndakireka, maze kukireka ndizera. Iyo ubutambyi buhindutse n'amategeko nayo akwiriye guhinduka atari ukuva. Kuri cumi n'umunani aravuga ngo itegeko rya mbere ryahindutse kubw'intege nke n'umumaro muke, ntabwo bisobanura ngo kubw'imburamumaro. Ubu rero bamwe bashaka kuguma muri ya nzu yubatswe, ntibashaka kwakira icyubahiro cya Kristo ngo bemere ko ashobora kubaka n'indi. Ya indi rero isaza izabarimbukana, izasenyuka isenyukane nabo. Ubuntu urabuhuza ute n'ibyo gusenga ku munsi w'isabato ndetse no gusenga ku cyumweru? Ubuntu bwo muri Yesu Kristo ntabwo bwigeze butoranya umunsi ngo burutishe uwundi. Imana ntireba izina ry'umunsi, ntabwo iha agaciro izina ry'umunsi, ahubwo iha agaciro ibyo umuntu yakoze muri uwo munsi.
kuko Yesu Kristo ntabwo yitambye kubw'umunsi ahubwo yitambye kubwacu yaje kudutsindishiriza kubw'ubuntu kugira ngo dukure mu bubata bw'ayo mategeko n'ubu batadukwemo kuko niba abantu barakoraga ikintu bahaswe n'itegeko byari bisa n'ububata Yesu rero kuko yaje gucungura kugira ngo abantu bave mu bubata baje mu mudendezo none aravuga ngo hitamo igihe cya gatandatu ubundi gitangira ryari kizarangira ryari n'iki kigaragaza cyangwa se kimenyekanisha igihe cyatangiriye n'iki kizagaragaza ko kirangiye n'iki kigomba gukorwa muri ibi bihe nibuza n'ibintu bitanu bikenewe bihutirwa bigomba gukorwa muri iki gihe cy'ubuntu data wo kurikirana utanga kuri Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'Imana turakwifuriza amahoro y'Imana tunejejwe n'Imana mu mutima wacu yuko yongeye kuduha uyu munsi kugira ngo twongere tureba n'amaso tuganira ku jambo ry'Imana kandi turashimira Imana yakurinze na tukaturinda tukaba twongeye kuramuka amahoro Imana ihabwa icyubahiro rero turashimira Imana kandi turasuhuza abari hirya no hino mu bihugu bitandukanye abari hano mu Rwanda iwacu abari mu ntara zitandukanye abari muri East Africa mu bihugu byacu duhana imbibi ndetse n'abari mu bihugu byo hirya za Malawi, Zambia, Mozambique, Zimbabwe ndetse na Central Africa, South Africa na Maroc Imana ibahe umugisha mwese mufata umwanya bakurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV turasuhuza rero abari hakurya y'inyanja bari mu bihugu by'Uburayi bari muri Amerika bari muri Asia ndetse no muri Oceania mwese mugubwe neza aho muri kandi Imana ikomeze kubitaho kandi ikomeze kubaha ibyo mwisabye uyu mwanya rero turagarutse mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi aho turi kubona kwasamaza ibirego ngira ngo mwamaze kumubona reka tumwakire asuhuze abadukurikiye hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi Baseri muraho neza turi bazima mwasuhuza abadukurikiye hanyuma tugakomeza ikiganiro cyacu muna dusengera ndabasuhuza bene data abadukurikira ni Pasteur Mpazibirego Pierre hano i Kigali Imana iduhane umugisha okay pase wadusengera kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu Mana turagushimiye turaguhimbaje ugize neza umunsi mwiza wemeye kutwongera kuganira amagambo yawe amasezerano yawe avuga ko abana b'abantu badatumwa n'imitsima gusa bahubwo batumwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka iki gitondo rero ikiganiro cy'ijambo ryawe turasenze kugira ngo kigere kuri benshi kuko waduhamagaye kugira ngo twamamaze ishimwe ryawe mu mahanga yose n'ubutumwa bwiza kugira ngo duhindure izo mpamvu dusengeye abumva iri jambo kugira ngo barusheho kuryumva no kurisesengura barusheho kurizirikana uko bukeye n'uko bwije kugira ngo rigire icyo rihindura mu bugingo bwabo kandi mu gihe kizaza rizabashe kubahesha agakiza ndagushimiye kuri kumwe natwe uyu munsi wa none abadukurikira bose bahabwa umugisha kandi tuwusangire kugira ngo twese tuzaragwe ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu Kristo amena Ushize ubwo duheruka mu kiganiro twatumwa kwiga ku bihe birindwi Imana yageneye isi uko twabibonye twabonye ko igihe cya mbere ari igihe cy'ubuziranenge igihe cya kabiri akaba ari igihe cy'umutimanama igihe cya gatatu twabonye ko ari igihe cy'ubutegetsi bw'abantu igihe cya kane akaba ari igihe cy'amasezerano igihe cya gatanu igihe cy'amategeko cya gatandatu igihe cy'ubuntu icya karindwi ni kiye paste Icya karindwi ni ingoma ya Kristo y'imyaka igihumbi kugeza ku ngoma y'iteka. Okay, noneho rero uyu munsi ngira ngo turakomereza ku gihe cy'amategeko kuko ndibuka ko ubushize twari ku gihe cy'amasezerano. Ubu turi ku mategeko. Niyo tugiye gukomerezaho sasa. Ni gute kubera iki?
hajemo ijambo bigiye cy'amategeko ubundi amategeko yahawe bande ese arareba isi yose yarebaga ubuhe bwoko kugira ngo abantu baje gusobanukirwa ese kubera ikimbundi niba ari ubwoko bumwe uko Imana yatoranije ubwoko bumwe kaba ari bwitoranye kabuha n'amategeko abandi nibiteho tubwire neza iki gihe cy'amategeko byakiranze n'abayahawe bari twaganiriye ko igihe cyose igihe gihinduka ni umugambi w'Imana wo kwigirana ubusabane n'umwana w'umuntu babyita principe de restauration ni uguhembura umuntu wananiranye Adamu na Eva yamaze kunanirana Imana ahendahendeye kuri Noa Noa arananirana Imana ihendahendera kuri Aburahamu Aburahamu urubyaro rwe rumaze kunanirana ihendahendera kuri Mose tugeze mu gihe cy'amategeko nk'uko twabiganiriye rero Imana itoranya umuryango wa Isirayeli yanditswe mu kuva ibice 20 n'umutwe w'amagambo avuga ngo Imana iha Abisirayeli amategeko 10 ariko ikuva ibice 16 ku murongo wa 22 umanutse ukageza kuri 30 havuga ukuntu Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa bari mu butayu ariho Imana yari iri kubategurira ikintu cyitwa manu washushanyaga umutsima w'ubugingo ariko kuva 19 umurongo wa 5 n'uwa 6 avuga ko Imana yahamagaye ubwoko bwa Isirayeli ikababwira ngo nimunyumvira mukagendera mu isezerano ryanje muzambera ubwoko bwanje n'abatambyi b'ubwami kandi muzambera amarongo nanje mbatoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari yanje ijambo rirasurinye ngo mbatoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari yanje cyari ikintu cyitwa guhembura kugira ngo Imana yongere kurema umuryango wubaha Imana nibyo mpamvu yatanze uru rutonde rw'amategeko mu itangiriro nta Imana yatanze uru rutonde rw'amategeko oya ariko mu kuva Imana igamba ivuga kuri uru rutonde rw'amategeko kandi ihamya ko ari umuryango yitoranirije w'Abisirayeli ko bitareba amahanga yose nabwo Abisirayeli batoranywa gute Imana yabakuye kuri imbe ese ubundi kuki kubera ikinyira nibo ari Imana ivuze gutyo ngo ni mwebwe nabonye mu mahanga yose mukwiriye ku bwoko bwanjye ni umugisha wasezeraniwe Yakobo kuko Isirayeli ni irindi zina rya Yakobo Imana imaze kumusezeranira umugisha amaze gukirana na marayika ijoro ryose agiye kumusiga Yakobo yaravuze ngo sinde kura ntingure ku rutamba umugisha iryo jambo rivuga ngo barayika aramubaza ngo witwa nde aramubwira ngo nitwa Yakobo aramubwira ngo ubwo uvuze ukuri utongeye kuvuga ngo wishushanye mu izina rya mukuru wawe ngo witwa Esau ukaba wemeye guhamya kuri Yakobo nanje ngukuye hiryo zina rya Yakobo kuko ryashushanyaga umuriganya ngo uhaye izina rya Isirayeli Isirayeli rero bishushanyaga ngo uwakiranye n'Imana akanesha maze pase ubundi ngira icyo mubaza kubera iki Imana ifata Yakobo yarangiza ikamuha umugisha kandi yariganyije mukuru we Esawu umugisha ikamukomoramo n'ubwoko bukomeye bwa Isirayeli nk'uko tubibonye mu kuva 19 ubwo Imana ibyo yakoze yaba ifite ubutabera cyangwa wenda ni kwa gutoranya kwayo kundi kudahuye n'ubutabera ubundi icyaha gikwiriye igihano ariko igihano cy'Imana cyateguye ku banyabyaha ntabwo gisibanganya imbabazi zayo ni ku mbabazi zayo kuko Yakobo yakoze icyaha cy'uburiganya ariko Imana iza kumugerageza yohereza marayika wayo agenda amuganirize yumve ko ari kirimo ari bwa buriganya Yakobo yisubiyeho rero arihana amaze kwihana rero Imana nayo imugirira imbabazi iravuga ngo ntukiri Yakobo ukundi rya zina ryatumaga witwa umuriganya ndikuyeho hwise Isirayeli ukwakiranije Imana n'abantu ukanesha ni imbabazi yes ubwo ni ukuvuga ngo abakomoka kuri Yakobo aribo Isirayeli nibo bahawe amategeko gusa mwisi abakomoka kuri Yakobo uri muryango wose wari uvuye mu Egiputa nibo bahawe amategeko 10
ndasoma itangiriro kuva 19 umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu aratubwira ngo none nimunyumvira by'ukuri mukitondera isezerano ryanje muzambera amarongo mbatoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari yanjye kandi muzambera abatambyi b'ubwami kandi n'ubwoko bwera ayo aba ariyo magambo ubwira abisirayeli 20 rero ku mutwe w'amagambo wandikiwe n'inyugute z'umukara zirabura arabango imana ibwira abisirayeli noneho ayo mategeko 10 ntabwo yabwiye amahanga yose ariko kwase aho mafite ikibazo gikomeye kugira ngo abantu bashobore gusobanukirwa itandukaniro ry'abanyamahanga n'abisiraheli ni irihe kandi ko tubona ko abantu bose bakomoka kuri ba bahungu batatu bantu wabasohotse mu mugihe nyuma y'umwuzure kubera iki hari abitwa abanyamahanga subundi iri jambo amahanga rikomoka kuki wenda twamaze kubona ko abisiraheli bakomoka kuri Aburahamu nk'uko yatoranyijwe kuri kubitwereka kuri Yakobo ariko iri jambo amahanga rikomoka kuki Noa amaze kurokoka mu nkuge we n'umuryango we ijambo ry'Imana ngo si benshi barokotse ahubwo bari umunane we n'umugore we abahungu be batatu n'abakazane be batatu bari umunane hari Hamu hari Shemu hari na Jafete ubwo noneho rero navuze ko Aburahamu ubushize yari umwana wa 10 kuri Noa Imana yubakiye amasezerano ariko abakomotse kuri Aburahamu ntibaguma mu isezerano ryayo izo mpamvu igihe cyose cyo kuva mu gihe winjira mu kindi kwagukunanirana k'umwana w'umuntu ahangaha rero Imana yongera gutoranya abadakomoka kuri Yakobo rero bahinduka icyo gihe abanyamahanga nizo mpamvu namukuriye wariganijwe ari mu rutonde rw'abanyamahanga bisobanura ngo umunyamahanga ni uw'Imana itatoranije Imana imaze guha umugisha umuryango wa Yakobo mu izina rya Isirayeli udakomoka muri uwo muryango wese yahindutse umunyamahanga kuva uwo munsi narizo mpamvu ijambo ry'Imana rivuze ngo mbatoranije mwe muryango wa Isirayeli mbatoranije mu mahanga yose ubwo ishanga amahanga yose nayanje isi yose ni yanje decision yo gutoranya mwe mu banyamahanga iturutse kuri nje ntawo kubaza impamvu ubwo ndabatoranije kubera ikibizwa abanyamahanga iri jambo abanyamahanga n'iyo shaka kumenya abanyamahanga nasobanuye ko abari inyuma y'amasezerano babita abanyamahanga ubwo ni abanyamahanga kuri nde ubushize twize ko turi abana ba Aburahamu mu buryo bwo kwizera noneho rero Imana imaze gutoranya Yakobo wo mu muryango wa Aburahamu gutoranya kwaturutse kuri yo ariko abantu bose badakomoka kuri Yakobo kuko babazwa nk'abari inyuma y'amasezerano bose babita abanyamahanga byanditswe mu ba Efeso igice cya kabiri utangire ku murongo wa mbere uvuga ngo abanyamahanga ni kubw'amasezerano birahari mu ba Efeso reka tuhasome namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzizi ibicumuro by'ibyaha byanyu ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'isi mugakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira kandi natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza tugakora ibyo kamere y'imitima yacu yishakira kandi ku bwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwadukirije nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose itugirira neza muri Kristo Yesu nukuvuga ngo hano ku murongo wa 11 n'uwaravuga ngo nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri
abo abakebwe n'intoke ku mubiri bitaga abadakebwe mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo mutandukanijwe n'ubwisirayeli muri abashitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe ari nta byiringiro bifite by'igihe kizaza ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. No, navuze ngo iyo bita umunyamahanga bashaka kuvuga umuntu wese uri inyuma y'amasezerano. Okay, none pasi tukiraho ngaho reka nongere mubaze. Bo mumaze kutwereka yuko Isirayeli yari ubwoko bwatoranijwe n'Imana kandi ari Imana yafashe nk'amaronko yayo yirongeye mu isi yose ikabaha n'amategeko. Ni gute amategeko yahawe Isirayeli ari kugaruka muri iki gihe tukayabona none muri bamwe mu banyamahanga kandi yarahawe Abisirayeli gusa? Muri tuvuga bamwe mu banyamahanga turavuga n'idini y'Abadivatisti. Sinzi niba hari abandi bantu nabo bakurikiza amategeko, nibwira ko ari Abadivatisti n'abari abagorozi basohotse mu Badivatisti. Kubera iki bakomeza gutsimbarara ku mategeko kandi tubonye ko yahawe ubwoko bw'Imana bwa Isirayeli? Ni ukuvuga ngo amategeko yahawe Abisirayeli ariko amategeko ntiyakoresha guca urubanza, narizo mpamvu umunyabyaha wese icyo gihe biraza muri Kristo Yesu. Ariko hano turacari mu mategeko. Aya mategeko rero yari ayo kugenga Isirayeli ariko yagarukiye kuri Yesu Kristo. Yesu rero amaze kuyasohoza yerekana ukuntu abemeye bose izina rye bagomba kwinjira muri ayo mategeko bagendeye ku masezerano y'ubuntu atari amasezerano y'amategeko. Ikibazo nakubazaga nicyo nshaka kusubiza, kubera iki hari abanyamahanga Abadivatisi si abanyamahanga? Nabemera Imana bakemera na Yesu Kristo nibo bamwizeye bakemera izina rye. Ubwo ni ukuvuga ngo bemera amategeko yasohoye muri Yesu Kristo, ntibayemera nk'uko Abisirayeli bayahawe. Abazaga Abadivantisti n'Abadivantisti, tuzi ko Isirayeli hari ubwoko hari ya miryango icumi hakaba n'umuryango wa Yuda n'uw'Abenyamini. Abo nibo bahawe amategeko y'Imana muri Isirayeli. None yego muri Isirayeli hariyo idini ryitwa Abadivantisti? Ni ukuvuga ngo ntabigize Abisirayeli ariko atari Abisirayeli nyakuri, kuko Abisirayeli bakurikizaga amategeko cumi. Uburyo bayakurikizaga ntabwo Abadivantisti b'uyu munsi ariko bayakurikiza, nawe urabizi. Uwakoraga ku isabato yaricwaga, ubu ntacicwa. Urumva ko bitandukanye. None kubera iki nyine ko tubonye ko ari abanyamahanga bakaba baragiye mu masezerano y'ubuntu, kubera iki bagaruka mu mategeko kandi amategeko yarahawe ishyanga rya Isirayeli ryonyine mukuri kubitwereka? Oya, ubwo ni ubundi buyobe bw'umwihariko, kuko Yesu Kristo yavuze ko amategeko asohorera muri we kandi ahinduka umwami w'amategeko. Ni ukuvuga ngo uwemera Yesu Kristo ayasohoreza muri we. Ubwo ni ukuvuga ngo rero abadive barayobye. Ni ubuyobe bukomeye kongera gusubira mu y'Abisirayeli, kandi Yesu Kristo yaravuze ngo sinaje kuyakuraho, naje kuyasohoza mu guhera mu nzira kwayo, kuko atabashije gutsindishiriza umwana w'umuntu arabivuga. Abadivantisi rero bari bakwiriye gukurikiza uko Yesu yakiriye amategeko, ntibakurikize uko umuryango wako wakiriye amategeko. Bo bavuga yuko amategeko Yesu yaje gukuraho ari amategeko y'imihango, kuko bibanda cyane mu kugaragaza ko amategeko y'imihango Mose amaze kuyandika ngo yanditse mu bitabo ayashingura inyuma y'isano kw'isezerano ahera. Hanyuma amategeko yanditswe n'urutoki rw'Imana ari amategeko icumi dusangamo ku gice cya 20 ngo yari yanditse ku bisate by'amabuye. Hanyuma Mose yarayafashe ayashyira mu isano kw'isezerano mo imbere, harimo na ya nkoni ya Aroni, harimo na ya rwa rwabya rwa Mana bari imyaka 40. Rero ariyo ntabwo yigeze avaho, n'uyu munsi tugomba kuyakurikiza. Ibyo urabivuga uti? Ijambo ry'Imana ritubwira ko atigeze avaho ariko ko yasohoye. Ariya yicumiyo ngo ntabwo ugeze avaho, kuko bavuga ko ay'imihango Yesu yasohoje.
Oye ijambo ry'Imana rivuga ko ntaje gukura amategeko ntaje kuyasoza n'ubwo ngo hari cyari kibura muri iyo Yesu yaje gushiramo. Hanyuma basi ikibazo nago ndagisubizwa neza. Kubera ko abadivantiste nyine naho bahagaze bavuga yuko amategeko y'imihango ari Yesu yaje gusohoza akaba bisobanuye ko yakuyeho. Ariko ari amategeko 10 yandikishijwe urutoki rw'Imana. Kuba yarashyinguwe mu isano kw'isezerano y'abagari ngo ni ukuvuga yuko n'ubaracyahari nta kintu gishobora kuyakuraho. Ariyo mpamvu bagaruka kuri itegeko rya kane ry'isabato cyane bakerekana ko abantu bose bataroka isabato nta bugingo bafite bazarimbuka. Uradusobanura ute kuri ariya magambo yanditse muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 17 wa 18 wadusomera kugira ngo twumve ko avuga ko abadive bakunda kwifashisha cyane. Matayo 5 murongo waho nuwa 17 nuwa 18 Matayo 5 aravuga ati mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira amategeko atazavaho inyugute imwe cyangwa agace kayo gato kugeza aho byose bizarangirira. Aho rero uwo murongo wa 18 niwo bifashisha cyane bavuga ko ijuru n'isi naho byashira amategeko ntazavaho inyugute imwe cyangwa agace na gato. Ntabwo yigeze avuga ko hari icyo yakuyeho. Oya ariko kuri ya nyugute ya iyota bavuga Yesu hari ico yongeyemo kugusomye mu Baroma ibice 23 murongo wa 27 amategeko yinduye amategeko yo kwizera birahari. Noneho rero ntabwo ya mategeko y'ibirimbo yavuyeho uko arayo kumenyesha abantu ibyaha byabo ariko amategeko yo kwizera Yesu Kristo ni amategeko yasohoreyemo ahinduka umwami wayo kuko ijambo ry'Imana muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 17 haravuga ngo amategeko yatanzwe na Mose ngo ariko ubuntu n'ukuri bizanwa na Kristo. Urumva icyo Yesu yaje kongeraho ntabwo ari icyo gukuraho. Iyota irahari, i irahari, ako kanyugute gato karahari. Ibyo Yesu yongeyemo rero ntabwo byakwiyemo ako kanyugute gato ariko byaratumye ka kanyugute kaza gusohorera muri we. Ni ku ijambo ry'Imana rivuga. Icyo kintu nyacyo dusobanura neza ntabwo kiri kumvikana neza. Iyo ta ako kanyugute ntabwo byumvikana. Ni ukuvuga ngo iyo ta ni akanyugute ka kandi bashyira hejuru ya i. Noneho mu Gifaransa niko bita iyo ta. Iyo wanditse iyi ugashyira akadomo hejuru bakita iyota. Yesu rero yaravuze ngo nako kayota kari hejuru ya iyi niko gato mu nyugute ariko nako ndikavuyeho. Nanjye ndavuze ngo ibyo Yesu yongeyeho aribwo buntu n'ukuri nabyo ntabwo byagakuyeho ariko hari icyo byongereye kuko habaye mu buntu n'ukuri. Amategeko rero n'ay'ubutabera ariko ubuntu n'ukuri ni ukuri nyine kuko ubutabera ntabwo ari ukuri. Amategeko atuma ubutabera butungana ariko ubutabera ntabwo ari ukuri. Basi ubutabera iryo jambo ryonyine kontekste rivugwamo ko byumvikana ko ari ubutabera nyine. Ubutabera ni justice mu Gifaransa. Yes. Ukuri ni verite. Bibiliya rero ntabwo itubwira ko tugira justice ariko ntitubwira ko tugira verite kuko verite ari iri muri Yesu Kristo. Noneho justice ni ubutabera bukorana n'ubuyobozi buriho icyo gihe justice ukuri gushakwa. Ni ukuvuga ngo ubutabera bugenda buhinduka bukurikije imiyoborere y'abantu. Hari ubutabera bw'igihe cya Aburahamu, hari ubutabera bw'igihe cya Mose, hari ubutabera bw'igihe cya Kristo. Ariko mu itorero ubutabera ntabwo ari ukuri ahubwo ni ubugendana n'igihe kigezwemo nka guverinema. Nibyo bita ubutabera. Ubutabera rero ntabwo ari ukuri kandi ahubwo kuba hajemo ijambo ubutabera nyine mu kantu ubutabera nyine
ubundi impamvu bashobora kuzamo ikinyoma ni uko babera ariko nibajemo ijambo ubutabera ni uko ari ukuri nye oya ni uko ubusobanuro ni uko Eric afite ubutabera bwe nanjye nkagira ubwanje okay. Iyo rero gereranije n'isi mu butabera bw'igihugu bashobora kuba bati twewe ntabwo twemera igihano cy'urupfu ubwo ni ubutabera bwabo ikindi gihugu kabati twe mutabera bwacu turacemera ariko ubutabera buhinduka bukurikije regime ubuyobozi buhari Eric afite ubutabera bwe na Mpazirego akagira ubutabera bwe ariko kuri kuri kwa Kristo ni kumwe none iyo tuvuye Nyabugogo turavuga ngo ungeze kuri minijiste ariko nta miniverite ibaho kuko miniverite itarimwa n'abantu none Kristo rero niwe wazanye ijambo ry'Imana avuga ngo kuko Mose yatanze amategeko Yohani igice cya mbere umurongo wa 17 ariko Kristo azana ukuri n'ubuntu ubwo noneho rero tugarutse ugushaka kuvuga yuko rero idini y'abadivantiste uwo murongo bifashisha nawo bawumva nabi cyane ntawigeze awukuraho kuko amategeko ubwayo ahesha ubutabera ntabwo abanyabyaha baravaho kandi abanyabyaha bacibwa urubanza n'amategeko noneho rero iyo bemeye gutsindishirizwa na Yesu nibwo binjira muri cya gice cy'ubuntu bakaba batagitsindishirizwa n'amategeko ariko bose ntabwo bemeye bwa buntu abatemera ubuntu bwa Kristo rero baracahanwa na ya mategeko nanizo mpamvu ijambo ryanditswe muri Timoteyo ya mbere igice cya mbere umurongo wa 8 reka twasome uhumve neza Timoteyo ya mbere igice cya mbere umurongo waho ni wa 8 aratubwira hati icyakora tuzi ko amategeko ari meza koko iyo umuntu ayagenjeje uko bikwiriye amategeko kandi tuzi ko amategeko atashiriweho umukiranutsi keretse abagome n'ibigande n'abatubaha Imana n'abanyabyaha n'abatarabera n'abatita ku by'Imana n'abakubita base na banyina n'abicanyi n'abasambanyi n'abagabo bendana n'abanyaga abantu bakabagura n'ababeshi n'abarahira ibinyoma n'ibindi byose bidahuye n'inyigisho nzima ngaba bakwiriye nono y'amategeko ariko kuko bakiriho y'amategeko aracakorana nabo ariko iyo umuntu yemeye kwakira ubwo buntu bwo muri Kristo Yesu ntabwo abagitsindishirijwe na y'amategeko kuko y'amategeko arayagenewe guhabwa abagome ni ukuvuga ngo amategeko noneho rero y'Imana aracyahari ariko areba abatarizera trebye wanyumvise ni ukuvuga ngo byanditswe mu Bagalatiya igice cyaho cya 3 umurongo waho 23 reka mbanze mpasome dutangire ndetse kuri 22 mbese ubwo bibaye bityo amategeko arwanya amasezerano y'Imana ntibikabeho kuko iyaba harabayeho amategeko abasha kubeshaho abantu gukiranuka kuba kwaraheshejwe nayo ariko ibyanditswe bivuga yuko byose byakingiraniwe gutwarwa n'ibyaha kugira ngo abizera bahabwe ibyasezeranijwe babiheshejwe no kwizera Yesu Kristo icyakora uko kwizera kutaraza twaringwaga tuboye gutwarwa n'amategeko dutegereje kwizera kwari kugiye guhishurwa ubwo nibwo buryo amategeko yatubereye umushorera wo kutugeza kuri Kristo ngo dutsindishirizwe no kwizera ariko kwizera kumaze kuza ntitwaba tugitwarwa na wa mushorera ubwo ni ukuvuga ngo amategeko ntabwo yavuyeho ariko abo yashiriweho ntibarashira kuko abanyabyaha baracari kandi nta kindi kitumenyesha icyaha uretse iryo tegeko ariko wavuye mu byakemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza icyo gyatsindishizwa no kwizera uwo ntabagitwarwa na wa mushorera witwa amategeko niko navuze none amategeko watubonye ko ari ayera nk'uko Bibiliya ivuga ko Imana yandikishije kandi ari yera nayo akaba ari ayera ukaba utubwiye yuko amategeko uyu munsi atakireba abizera
ahubwo akireba wenda abayuda bataremera ko Mesiya yaje ukabonje ukatubwira ko nanone areba cyangwa se akoreshwa ku bantu batari bizera ari bo bapagani uridutandukanyije n'amategeko y'Imana ko ari yasigaye akoreshwa mu butegetsi bwigenga bwa leta cyangwa se inzego za politike zisi nayo ngaye n'ubundi niyo bakoresha cyangwa na harayandi atandukanye nayo muri bibiliya za leta zisi zigira ubutabera bwazo bujanye n'icyifuzo cyabo ariko ahangaha hari amategeko nyine areba abanyabyaha ku ijambo ry'Imana aravuga ngo umuntu wese ukora icyaha aba agomye kandi icyaha nibwo bugome bisobanura ngo umugome akwiriye itegeko narizo mpamvu hano mu Baroma igice cya gatatu umurongo wa 27 aravuga ngo noneho none se twakwirata iki ntaco nayahe mategeko yabitubujije nayimirimo rekada ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera amategeko ntoyavuyeho ariko ishusho yo kuba amategeko y'imirimo yahindutse ishusho y'amategeko yo kwizera kugira ngo y'amategeko asohorere muri Kristo birahari mu Baroma 3:27 ubwo rero abo bavugaga bari bakwiriye kuyakira nk'amategeko yo kwizera ntibayakire nk'amategeko y'imirimo abahe abo bavugaga ngo basubiye mu mategeko yahawe umuryango wa Yakobo bari bakwiriye kuyakira nk'amategeko yo kwizera ntiyavuyeho ariko kuko yahindutse amategeko yo kwizera nk'uko Abagalatiya batubwiye ngo kwizera kumaze kuza ntitwaba tugitsindishirizwa naho mushorera ariyo mategeko nubago ntituyataye ariko tuvuye mu byaha asigaye arwana n'abanyabyaha kugira ngo nabo bakure mu byaha nabo badusange kuri Kristo ku muryango wa Yesu noneho sindishijwe no kwizera ubwo rondi bisobanura kuyakura none ubwo ushaka kutubwira yuko abanyabyaha bose bano baba batarizera se ni Imana nijya kubahana izifashisha ayo mategeko byanze bikunze amategeko abereho guhana kuko umuntu wese wakoze icyaha akwiriye ahanwa n'itegeko ubwo nta bukiranutsi buri kuri we ariko noneho rero gukiranuka kuko kutazanywe nayo mategeko nizo mpamvu Yesu Kristo azanye ubuntu n'ukuri kugira ngo dutsindishirizwe no kwizera ubwo rero bantu bari muri iri dini ubwo nukuvuga ngo rero ibyo barimo bakwiye gusa nk'aho babyigirizayo bakakira ubuntu bwonyine oya ni retare bafite ariko Imana ibafashe bakwigira imbere kuko Yesu Kristo niba ari umwami w'amategeko ntabwo yaba umwami w'iki se amategeko adahari none se pase onzi ko ubutabera bwa za politike z'ibihugu zo mu isi n'ubundi bifashisha icyo kintu cyitwa ngo ntukice wishe bamukorere gutya ntugire gute bamukorere gutya sinumva ayo mategeko y'Imana n'ubundi bifashishije nabo ni amategeko bifashishije ariko sayukuri ahubwo nayo ubutabera buzahinduka igihe bwa butegetsi buzabugize impinduka kandi ayimana ntahinduka ayimana ntahinduka ariko ayisi ahinduka uko ubutegetsi buhindutse ubwo nibihano bya Imana nibijya bihinduka ntabwo ibya Imana byo bijya bihinduka oya barayifashisha gusa iyo umuntu ashaka guhemuka yakwifashisha iby'Imana n'ushaka kugira neza akabikoresha bibiliya bayitwara uko bishakiye ariko iby'Imana ntabwo biri mu butabera ahubwo biri mu kuri basi tukiri aho ngaho kugira ngo twinjire ku kindi gihe cya gatandatu ni iyihe mesaje ushobora guha aba bayoboke b'idini y'abadivantisti niba tumaze kubona yuko amategeko yahawe ishyanga rya Isiraheli ari bwo bwoko bw'Imana Imana yiboneye nk'abaronko yayo ikomoye kuri Abrahamu Isaka na Yakobo hanyuma Yesu akaba yaraje kugira ngo adukize uwo muvumo w'amategeko kandi bihinduke ibireba abantu bose yaba Isiraheli ndetse n'abanyamahanga ariko tukaba tubonye bene data babanirwa mu bantu bari nyuma y'amasezerano n'ibyasezeranijwe by'Abisiraheli ariko bakaba barabiherewe muri Kristo Yesu nyamara bakaba bakiri mu mategeko areba abayuda gusa
niye message ushobora guha abantu message nawo abantu nuko imbaraga z'amategeko zizana umujinya hano mu Baroma 4 umurongo wa 15 bavuga ngo kuko ica amategeko azana ari umujinya gusa ariko amategeko atari nta gicimuro kibarwa kuko amategeko nyina ariyo ahesha abantu kumenya icaha nuba ngo nabagira inama ko bakwigira imbere bakumva ko gutsindishirizwa kubonegwa muri Yesu kwijambo ry'Imana rivuga ko niba amategeko yaratanzwe na Mose ubundi bukazanwa na Yesu Kristo hariya Yohana 5:17 yavuga ngo kuzirura isabato ntabwo ari ugukuraho isabato ahubwo ni uguhindura imikoreshereze yayo ako kantu kuzirura ntabwo ari ugukuraho no guhindura imikoreshereze hasome neza Yohana 5:18 kuzirura nagaru gukura ubwo no guhindura imikoreshereze uburyo yakoreshwa ari kigana tugeze gukora wavuzemo iri jambo ravuga ngo Yesu yaziruye isabato ariko amabuye bagutse ni menshi ari nawo harimo n'ibibazo dushaka kuzaza gusubiza abantu kuko aba bene data b'abadivantiste nabonye barwana intambara ikomeye cyane iruti y'abayisilamu ku itegeko ryabo baravuze ngo wowe uri ikizira kubera ko uje kuvuga yuko ngo Yesu yaziruye isabato ati icyo ni ikinyoma Yesu ni umwami w'isabato ntabwo yaziruye isabato Yesu yakoze cyangwa yabaye umusenya cyangwa akazirura ngo ni abayuda bari barabyishyiriyeho ntabwo ari amategeko y'Imana ibyo nibyo bongereyeho mu mategeko y'Imana ariko amategeko y'Imana Yesu bigeze agira na rimwe anyeganyiza ikintu kuzirura cyo guhindura imikoreshereze inkomoko yacu ni uko yari ategetse umuntu kwikorera uburiri ku isabato amaze gukira abayuda rero ntibishifuje ko uwo muntu wamaze gukira yikorera bari bashaka ko ataha akazagaruka gushikira uburiri bwe isabato ishize Yesu aramutegeka ngo ikigenzi kirabaye ngo umaze gukira ikorera uburiri bwawe ugende ijambo ry'Imana rabangwahura n'abayuda bamubaza wawe mutegetse aramwibagirwa ariko Yesu amubonye mu rusengero ngo aramubwira ngo durubaye muzima ntukongere gukora icyakiruta utazabona ishano riruta irya mbere bisobanura ngo ubumuga bwe bwari bwavuye kucaha hano rero Yesu ijambo ry'Imana rivuga ngo nico cyatumye abayuda barushaho gushaka kwikumwica kuko uretse kuzirura isabato gusa ahubwo ahora yita n'Imana ko ari se bwite akigereranya nayo bisobanura ngo ahubwo kuzirura kwerekanisha imikoreshereze y'isabato kwabukubwira abayuda ko umuntu ukize yakwikorera uburiri abayuda batemera ko umuntu ukize yakwikorera uburiri ariko Yesu abyemera isabato rero ntabwo ayikuyeho nuko yashatse kwerekana ko uburuhukiro bw'ukuri buri mu mutima w'umuntu kuko ubundi n'ukuri buzanwa na Kristo ntabwo yavuze ngo none abantu bongere bica amategeko bakora ibyaha oya iyo atabitegeko byanditswe mu Baroma 7 umurongo wa 7 bavuga ngo iyo atabitegeko sinari kubega icyaha ariko maze kumenya icyaha ndakireka maze kukireka ndizera maze kwizera nzindishirizwa no kwizera sinabanyitwarwa na ya mategeko ariwo mushorera niko ijambo ry'Imana rivuga ntabwo ari ukubita ahubwo ni ukubiruta nuba ngo iyo umuntu ari gukura ntabwo abataye ubwenge ahubwo agumana kongera ubwo yari afite akiri muto byanditswe mu Baheburayo igice cya 7 umurongo wa 11 aravuga ngo Abaheburayo 7:11 niba gutunganwa kose kuba kwarazanywe n'ubutambyi bw'abalewi kuko no mu gihe cyabwo niho abantu baherwa amategeko ni iki gituma kundi mutambyi abonekaho mu buryo bwa Melikisedeki atari mu buryo bwa Aroni nuko rero iyo ubutambyi buhindutse n'amategeko nayo akwiriye guhinduka atari ukuvaho kuri 18 aravuga ngo itegeko rya mbere
yahindutse kubw'intege nke n'umumaro muke ntabwo bisobanura ngo kubw'imbura mumaro ahubwo kubw'intege nke izo ntege nazo zirakenewe ariko zikiyongera umumaro muke nawe urakenewe ariko ukiyongera nibyo byaje kubonerwa muri Yesu Kristo niko kuyasohoza waruvuze uti noneho rero ntabwo yakoye isabato ahubwo yagaragazaga imikoreshereze y'isabato ubwo abo ni wabugarutse kuri babo bahita bavuga ati none kuki mutayiruhuka kandi Yesu atarayivanyeho ahubwo yagaragazaga ibigomba gukorwa kuri uwo munsi w'isabato nuko yategetse umuwari umaze gukira Yohana 5:8 ngo yikorere ku isabato kandi kwikorera ari imirimo y'amaboko. Iyo mirimo rero ari itangwa n'amategeko y'imirimo niyo yahindutse amategeko yo kwizera. Ubwo Yesu aravuga ati none mwikorere kuko no kwikorera si ugukora icyaha. Ubwo ni ukuvuga ngo ushatse kwerekana yuko icyo Yesu yavuze, icyo yashaka kwerekana cyangwa yavuze ari ukwerekana ko ikiruhuko abayuda baruhukaga bishoboka gushobora gukora imirimo yawe ariko ukaba ukijijwe warize bihagije bihagije aho noneho yabo ya mirimo yo kwizera igasimbura ya mirimo y'amaboko baze none ubwo urongera tubwiye ati se ku isabato abantu bakora imirimo yo kwizera be gukora imirimo y'amaboko ndavuze ngo ku isabato ntabwo imirimo y'amaboko igira ihuriye no kwizera oya dizo mpamvu Pawulo yavuze ngo hari amategeko y'imirimo akaba nayo kwizera ubwo rero ku isabato Yesu ubwe niwe wategetse ngo ikorere urumva ko niko kuzirura Bibiliya yashatse kutubwira kuko kwikorera kirazira mu Bisirayeli ku isabato Yesu kuzirura aravuga ngo kwikorera ntabwo ari icyaha ubwo agaragaje ko ibintu bafataga nk'ikiruhuko kuko bene data birirwa bacira abantu imanza ngo kuko bataruhuka umunsi wa karindwi ngo bafate ikiruhuko imirimo bayireke nubwo bajya gutera ariko bakora imirimo ngo nta bugingo bafite ni ukuvuga ngo baracari muri ya ansiyete isama y'amategeko cumi Imana yahaye Abisirayeli noneho baracagendera muri bwa butabera bwayo butagira ukuri none ubwo mu gusoza kuri bene data cyangwa kuri aya mategeko mu gihe cya gatandatu epito kuri iki gihe cya gatandatu cy'amategeko ni iki wakongera kugira ngo twinjire mu cya gatandatu Icyo nakongera nuko bene data ayo mategeko yatsindishirizaga abanyabyaha nkuko twasomye urutonde rw'abayakwiriye ariko nibamara kwizera noneho ntabwo Imana ishaka ko basubira mu byaha ngo bongere bagendere munsi ya wa mushorera ahubwo batsindishirizwe no kwizera Kristo ku ijambo ry'Imana iravuga ngo kuko ubuntu n'ukuri byazanywe nawe nandizo mpamvu batsindishirizwa batongera gutsindishirizwa ku bw'amategeko ahubwo batsindishirizwa ku bw'ubuntu bwayo ibyo bahereye ubusa noneho bakinjira muri ya mategeko yo kwizera yemera ko abantu bakora imirimo y'amaboko ku isabato ariko batakoze icyaha hanyuma tujye ku gihe cya gatandatu ijambo ry'imana turagenderaho n'iryo muri Yohana igice cya 17 haratubwira ngo amategeko yatanzwe na Mose ariko ubuntu n'ukuri bizanwa na Kristo ubwo tugiye gutangira ubuntu ku ijambo ry'imana iravuga ngo bose bakoze ibyaha igituma babyita ubuntu nuko nta kiguzi ahubwo byasabye kwemera utishuye twakoze ibyaha twarimo abadeni twarabicanyi twarabo kugirirwa ingwe nk'abandi ariko Yesu Kristo aje adutsindishiriza tudashize ku giciro nizo mpamvu babyita ubuntu none ijambo ry'Imana ravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana ariko dutsindishirizwa n'ubuntu bwayo biduhereye ubusa kuko gucungwa kubonerwa muri Yesu Kristo ni ukuvuga ngo ubuntu bw'Imana nibwo bwadukijije ntabwo ari indishi y'ibyaha twakoze nizo mpamvu babyita ngo ubuntu ubwo buntu rero buzanwa na Yesu
bwaje buziya butangwa ku bantu bose ariko abantu bose ntibabwakira. Yohana ya mbere gice cya kabiri murongo wa mbere arabango bana bato ndabinginga mu mudakora icyaha ariko niba nihagira ukora icyaha dufite umurengezi udusabira ku Mana ariwe Yesu Kristo ariko ntabwo gutsindishirizwa no kwakira ubwo buntu araga hatubaye impozu mbashira ku muntu. Yesu yemeye gutangira ubuntu kuko yitambye ubwe ku bwa twese ariko abantu kwakira ntabwo araga hatu ariko amategeko yo byaraga hatu amategeko karaga hatu nizo mpamvu avuga ngo nta kindi atanga ari abaroma 4:15 nta kindi atanga ni umujinya. Mu bundu rero bwa Yesu Kristo nta mujinya ubamo. Ubwo twasoma mu Baheburayo rero igice cha 3 Abaheburayo igice cha 3 umurongo waho ni wa mbere aratubwira hati nico gituma bene data bera mwebwe abafataniye guhamagarwa kuva mu ijuru mukwiriye gutekereza Yesu ko ariwe ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura kuko Yesu yatekerejwe ko akwiriye guhabwa icubahiro kiruta icya Mose nguko icubahiro cy'umwubatsi kiruta icinzu. Bisobanura ngo niba tugeranya Yesu Kristo nk'umwubatsi Mose tukamugereranya cy'inzu yanzu nayo ifite akamaro ariko kagiraho kagarukiye kuko yanzu yubatswe n'umuntu ishobora gusaza ariko wa muntu akayirusha akamaro kuko yubaka indi. Yego so kuvuga rero ko yanzu yubatswe n'umwubatsi yapfuye ubusa ahubwo yugamishije abantu izuba yugamisha abantu imvura ikingira abantu imbeho ariko irasaza. Yesu rero azana inyubako idasaza iruta yayindi icubahiro. Iyo rero haje ikirusha ikindi cubahiro niba basobanura ko cya cubahiro cya mbere kitagira akamaro ariko akamaro k'icubahiro cya kabiri karakiruta. Nizo mpamvu hano havuga ngo icubahiro mutekereze ko Yesu Kristo akwiriye guhabwa icubahiro gikomeye kuruta icya Mose kuko icubahiro cy'umwubatsi kiruta icy'inzu. Ubwo rero bamwe bashaka kuguma muri yanzu yubatswe ntibashaka kwagira icubahiro cya Kristo ngo bemere ko ashobora kubaka n'indi ya indi rero isaza izabarimbukana izasenyuka isenyukane nabo. Ariko uwubaka indi azahoraho. Haleluya. None pase ubuntu urabuhuza ute nibyo gusenga ku munsi w'isabato ndetse no gusenga ku cyumweru? Ubuntu ntaho buhuriye kuko ubuntu bwo muri Yesu Kristo ntabwo bwigeze butoranya umunsi ngo burutishe uwundi. Mu Baroma ibice 12:5 haravuga ngo umuntu umwe yubaha umunsi umwe kurutisha iyindi naho undi akuba iminsi yose akayihwanya. Umuntu wese namenye adashidikanya yuko urobanura umunsi umwe arobanura kubw'umwami wacu n'uyihwanya yihwanya kubw'umwami. Imana ntireba izina ry'umunsi ntabwo iha agaciro izina ry'umunsi ahubwo iha agaciro ibyo umuntu yakoze muri uwo munsi kuko Yesu Kristo ntabwo yitambye kubw'umunsi ahubwo yitambye kubwacu. Narizo mpamvu mu Baheburayo igice cya 2:16 haravuga ngo kugeza 26 ngo ntabwo ari abamarayika Imana yatabaye ahubwo ni urubyaro rwa Aburahamu. Bisobanura ngo meme n'abamarayika ntabwo igitambo cya Kristo kibareba kuko batarabo gucungurwa. Iminsi rero ntabwo icungurwa ngo ibirebana n'igitambo cya Kristo ahubwo cyacunguye abantu. Narizo mpamvu icy'Imana igenzura nibyo wa muntu akora si izina rya wa munsi. Okay, mu gusoza turashaka kugira ngo bisoreze muri iki gihe cya 6. Igihe cya 6 ubundi gitangira ryari
kizarangira ryari niki kigaragaza cyangwa kize kimenyekanisha igihe cyatangiriye niki kizagaragaza ko kirangiye hanyuma ikindi nabazamaho ngaho wavuze ko muri iki gihe cy'ubuntu abantu babuhabwa ku bw'ubushake ataragato ariko ku mategeko Imana yo yakoreshaga igufu ese ubwo ari uko abantu babwe ibintu ku bushake bwabo nuko babihabwa ku ngufu kiza n'ikiye cy'Imana ubwo yakoze kiza n'ikiye ubundi ijambo ry'Imana tubwira ko amategeko nta kindi yubakaga uretse umujinya kandi mu Bagalatiya hariya kane umurongo waho wa kane aravuga ngo maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana. Yesu Kristo yaje kudutsindishiriza kubw'ubuntu kugira ngo dukure mu bubata bw'ayo mategeko n'ubu batadukwemo kuko niba abantu barakoraga ikintu bahaswe n'itegeko byari bisa n'ububata. Yesu rero kuko yaje gucungura kugira ngo abantu bave mu bubata baje mu mudendezo none aravuga ngo hitamo. Ubwo ni ukuvuga ngo ni wowe uhitiramo nyine. Uhitamo kurimbuka nubireba umuntu no gukizwa bireba umuntu igihe cy'umudendezo. Hariya rero Yesu Kristo amaze kuza mu isi uravuze ngo igihe cy'umuntu cyatangiye ni igihe yigishaga avuga ko abamwemeye bose bakizera izina rye abahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ni ukwizera guturuka muri Yesu Kristo kwatangiye igihe cy'ubuntu. Ubwiye cy'ubundi kizarangira rero impande imaze kuvuga ngo birarangiye uwanduye nagumye yandure ukiranuka agumye akiranuke ni ibyahishuye 22 hariya ku murongo waho utangire kwa 11 kugeza kwa 13 ukiranuka agumye akiranuke uwanduye agumye yandure ese agarutse mu bwiza bwe. Imana imaze kuvuga ngo uwanduye agumye yandura ukiranuka agumye akiranuke icyo gihe cy'ubuntu kizaba gihagaze kubemera rero ko imyaka 1000 ari igihe kizaza itoro rizaba rigiye kuzamurwa naho abemera ko imyaka 1000 iri mu gihe cyashize n'ubundi itoro rizaba rigiye kujanwa mu bwami bw'Imana bitandukanye n'imyaka 1000 abera abazimana na Kristo. Ubwo nuvuga ngo icyo gihe Imana nivuga ngo birarangiye uwanduye nagumye yandure ukiranuka agumye akiranuke igihe cy'ubuntu kizaba gihagarariye aho ngaho. Hanyuma pase ni ibihe bintu nibuza bigeze muri 5 ubona bikomba gukorwa muri iki gihe cy'ubuntu ndetse ni ibihe bintu bigeze muri 5 ubona abantu bakwiye kwirinda muri iki gihe cy'ubuntu turavuga hagati y'abizera n'abatizera urahera kubizera niki kigomba gukorwa muri ibi bihe nibuza n'ibintu 5 ikenewe ihutirwa igomba gukorwa muri iki gihe cy'ubuntu. Abizera nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo turi abatambyi b'ubwami turi ishanga ryera turi abantu Imana yaronse ngo twamamaze ishimwe ryayo, icambere gisabwa umwizera wa Yesu Kristo ni ukwihanisha ab'abanyabyaha. Icyo ni ikintu cy'ingenzi kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo mbahamagariye kugwizaho mwica ahubwo mugende mu mahanga yose. Inshingano ikomeye ibyo bita inshingano ikomeye kubizera ni ukwigisha bari abanyamahanga. Kandi noneho muri Danieli hariya 12 umurongo waho wa 2 havuga ngo abahindure benshi ku bikiranutsi bazakanya inyenyeri iteka ryose. Ni inshingano ikomeye kubizera. Ikindi bagomba gukora nuko bagomba kugira ubuzima bwiza bwera imbuto kugira ngo imbuto ubwazo zirusheho kwihanisha. Icya gatatu noneho bakwiriye ubwabo kwisuzuma bakamesa imyambaro yabo kuko ibyashuye 16 murongo wa 15 aravuga ngo hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba ubwambure bye babwira abizera. Bagomba kugenzura imirimo yabo bakora ngo barebe ko hari yabasha kubabuza ubugingo. Icya kane kiri ku bapagani b'abanyabyaha bavuga ngo ni rya jambo ryanditswe mu Baheburayo igice cyaho cya 4 umurongo wa 7 avuga ngo
uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima wawe ntutegereze ngo uzihane ejo ahubwo uyu munsi wa none nturenze uyu munsi wa none uwizera akabatizwa arakizwa ariko utizera acirwaho iteka naho ni kubapagani ukurikije ikigihe cy'umuntu turimo wowe ubona hasigaye n'igihe kingana iki cyangwa se ubona bimenyetso ki watanga bigaragaza ko tugiye kurangira ese abantu bakomeze badamarare umwarimu tubwiye abo bantu ibintu bashobora gukora bizera ko bihutisha ubutumwa bwiza bakomeze bagende ku gakeya wenda igihe kiracyahari wowe ni ibihe bimenyetso watanga bigaragaza ko kigihari cyangwa se kigiye kurangira oya muri Imana uravuga ngo dukomeze dukore icyaha kugira ngo ubuntu bw'Imana busage ngo ntibikabeho ni ukuvuga ngo turi mu itorero mu buryo bw'ubuhanuzi riyaheruka ryira Odekiya ntabwo Imana yaribariye igihe ngo ivuge ngo iminsi ni iyi ariko ijambo ry'Imana ryemera ko turi mu bihe bya nyuma ubwo rero dukurikije ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu na nibiriya bitatu dutegereje kugira ngo noneho tuze kumusanganira ariko birangiye nibyo bitatu gusa dutegereje ako kwasi ibimenyetso bitatu bivuga nibi esa aho ngaho abantu bazadamarara bavuga ngo hari ibindi bategereje hari ibindi bategereje ikimenyetso kivuga ngo ubutumwa bwiza bugomba gukwira amahanga yose bukagera mu nguni z'isi twaragenzuye dusanga bitari byaba kuko hari ibihugu bya bisilamu batubaha imana ubutumwa butari bwageramo bitewe nuko abakristo batabaye intwari ngo bemere akarengane icyo ni icya mbere duhere kuri icyo cya mbere ese ubu tugiye kwitegereza twabona ubutumwa butageze ku mpera y'isi ko duhereye aho bwatangiriye muri Aziya yo hagati tugakomeza tukajya mu birebana n'amateka y'itorero n'ukuntu ubutumwa bwagiye bwamamara ku isi yose basi ubu ntabwo watwereka ahantu ubutumwa butaragera kuko bwahere muri Aziya hagati bujya muri Aziya ntoya mu Burayi bw'Iburasirazuba buragenda bwikubita mu Burayi bw'Amajyaruguru mu Majyepfo bugerayo Amerika bwageze muri Australia bwaraje muri Afurika y'Amajyaruguru hano muri Afurika yacu y'Iburasirazuba bwarahageze muri East Africa ahantu uvuga ubutumwa butaragera ni hehe biratandukanye umugabane n'igihugu bitandukanye n'umuntu ntabwo babwiriza ubutaka Aziya yarabwirijwe Amerika yarabwirijwe Australia yarabwirijwe Uburayi yarabwirijwe Afurika yarabwirijwe ariko ntabwo babwiriza ubutaka babwiriza umuntu ni ukuvuga ngo ni ukugira ngo bigere ku muntu wese ijambo ry'Imana rivuga ngo hatazagira ugira icyo kwireguza hariya muri Petero wa kabiri ibice bitatu murongo waho wa cyenda havuga ngo ntabwo Imana itenze isezerano ryangu uko abantu batekereza kwitinza ahubwo ngo itegereza yihangage idashaka ko hagira n'umwe warimbuka ni ukuvuga ngo ni uko butari bwagera ku muntu wese kuko umuntu uziregura imbere y'intebe y'imanza agomba kwiregura icyo yanze ntabwo yakwiregura icyo atanze hanyuma nkubaza ikibazo aho ngaho waruvuze uti ntabwo bwageze ngo ntabwo ubutumwa bugera ku butaka kandi ababuzanaga babubwiraga abantu ntabwo babubwiraga ubutaka kandi tubonye ko hafi isi yose bayigezemo bazengutse ahantu hose icya kabiri ni uko waruvuze uti bugomba kugera ku muntu wa nyuma abantu baravuka buri munsi niko bahora bavuka uzagera ku bantu bose ryari kandi abantu bavuka buri munsi oya uko Imana itatanze igihe cyo kugaruka kwa Yesu ngo ivuge umunsi n'igihe ubutumwa bwiza buzagerera ku muntu wese sinababwira umwaka gusa icyo twavuga ni uko turi mu bihe bya nyuma kandi abantu bakaba bakwiriye no gukangukira kwemera ubutumwa bwiza bwa Yesu none ubu ikimenyetso waruduhaye urumva cyumvikana kandi tubona ko byanga byakunda abantu butazabageraho bose ngo buri wa nyuma bugere abantu bakivuka buri munsi pasi ubutumwa bwiza buzagera ku muntu wese kuko uzabura nagomba kwiregura kandi abantu bakunda buri munsi abantu baravuka buri munsi barakura ubwo ubutumwa buzahora buvugwa rero kuko abantu ntabwo bazigera bahagarara kubyara abantu nibadahagarara ku byaha bazarimbuka ariko barumvise ubutumwa bwiza bubabuza ibyaha icyo gihe rero
Yesu Kristo nagaruka abazireguri imbere y'idebe imanza ko babyumvise ndibabyemere. Ukuvuga ngo icyo mvuze ntabwo acyumvise. Navuze nti abantu baracyabyara buri munsi kubyara n'ibihagarara kandi ubutumwa bugomba kubwirwa umuntu wari wese wo kuvuga ngo ugomba kugera ku muntu wanyu. Ese ko kubyara bidahagarara ubwo ubutumwa buzavugwa kugeza ryari? Urumva Yesu azigera agaruka vuba? Azahara cyari igihe kinini cyane rero. Ariko hari imyaka icirwaho iteka ku batumvise ubutumwa bwiza. Ntabwo umuntu uri munsi y'imyaka irindwi ariko Pabule acirwaho iteka kubwo kutemera. Oya, iyo myaka ndayumva, ariko se ko abantu babyara buri munsi hari ababa bageze muri iyo myaka n'abazamutse bayirengeje, ubwo urumva bo jyewe icyo navugaga ni ko ubutumwa bugomba kugera ku mpera y'isi, kandi tukaba tubona ko ibihugu byose byo mu isi bwagezeyo ku migabane uko ari itanu. Numva jyewe aho ngaho atari ikimenyetso cyo kuvuga ngo abantu ngo umuntu wa nyuma, kandi umuntu wa nyuma tubona abantu bavuka buri munsi. None uravuga iki ku bantu bapfuye ubutumwa butaragera ku Banyarwanda n'Abanyakongo n'abandi bose bagiye bapfa ubutumwa butarahagera, ushingiye ku gihe cyo kuvuga ngo buri wese utazagira icyo yireguza? Abo bapfuye butarahagera bo barasiba iki? Abapfuye butarabageraho. Ijambo ry'Imana hano mu Baroma ibice bibiri, umurongo waho ni wa 12, aravuga ngo abapfuye batazi amategeko bazacirwaho iteka ritari ryabo mategeko, ariko abakoze ibyaha bazi amategeko bazacirwaho iteka ryayo mategeko. Hari noneho n'abantu batagira amategeko babasha gukora imirimo myiza ku bwabo. Ijambo ry'Imana ravuga ngo bihindura amategeko nubwo batayafite, bigahamwa n'imitima yabo, bigafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa kubaregura. Ya kwase Imana wamuce cyane, reka dusise ngaho dusubire iki kiganiro, ngaho tuzasohokora ubutaha kubera ko tubona ko ari ikibazo cya connection. Uvuga ijambo rya nyuma wabwira abatuye isi ku birebana n'iki gihe cya gatandatu turimo cy'ubuntu. Ni ukuvuga ngo wowe uravuga ijambo rya nyuma ubwira abantu wumvishe ibi bihe bibiri twumvise by'amategeko n'ubuntu. Iki gihe cy'ubuntu duhagazemo ni iyihe mesaje waha abantu kugira ngo babashe kwitegura hanyuma dusoze? Nabwira abantu b'iki gihe bari mu gihe cy'ubuntu kudatumbira amategeko yo ku bisate by'amabuye, ahubwo bagatumbira Yesu Kristo kuko ari we mwami w'ibyo twizeye kandi tukabyatura. Ubwo rero umuntu wese wamwemeye akizera izina rye, Imana imuha ubushobozi bwo kuta umwana w'Imana. Iyo ni isezerano ryahawe abantu bose bemeye Yesu Kristo ko ari abana b'Imana. Nagira abantu bose inama babyumva ko bakwemera Yesu wo kugira ngo bahinduke abana b'Imana kubwo kwizera. Murakoze. Ya pase, murakoze cyane. Imana ibahe umugisha, mwadufasha gusenga mutanga na aderese zanyu. Mana turagushimiye, turaguhimbajwe izineza uyu mwanya mwiza tumaze kuganira ku mategeko, kandi ijambo ryawe rivuga ngo Yesu Kristo yaje kudukura mu bata bw'amategeko, twatsindishijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntitwatugitwarwa na wa mushorera. Nizo mpamvu kuko amategeko yatubera umushorera wo kutugeza kuri Yesu Kristo kugira ngo dutsindishwe no kwizera. Turakangurira bene data bumva ubutumwa bwiza kugira ngo bizere uw'Imana yatumye, kugira ngo nawe babashe kwinjira mu gihe cy'ubuntu kandi batsindishirizwe nabwo. Urakoze Mana, kuko ijambo ryawe riragera mu mahanga yose kandi rigahindura, mu izina rya Yesu Kristo, amina. Ni Pasteri Mpazibirego, numero ya WhatsApp ni 0786 6696620, 0786 6696620. Murakoze. Imana ibahe umugisha kuko gukurikira ubutumwa bwiza naho ubutaha. Reka tugushimire nshuti mukundwa, kandi ubana natwe buri munsi kuri kiganiro gitambuka kuri Iron TV. Imana iguhe umugisha, mudufashe gusherenga ubutumwa bwiza kugira ngo bukomeze kugera ku mpera y'isi, kandi mukomeze kubana natwe kugira ngo dukomeze gufashanya, turebe ko wasindagizanya tukazajya ubwami bw'Imana. Mukomeze kugira ibihe byiza muri mwese. Shalom, shalom. Hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mu ijuru. Atiri muzeba na banje.